Imana irambiye ngo nkubwire ngo yomoye umutima wawe ihereye muri nyina w'igikomeri. Umuntu ashobora kugendana n'igikomere atashobora kubwira abantu, atajya kwa dogiteri ngo abwire dogiteri ngo ndababara, ariko izikomora iza n'ibyomoro biruta ibikomere umuntu aba afite. Irambwiye ngo irakomoye. Mbonye marayika azanya amafi, arangije araguhereza, agufata ukuboko arakubwira ngo ngwino nkwereke naho uzayororera. Mbonye akujanya ahantu heza arakubwira ngo ngahororera, orora, orora. Njye ko nambona ya mafi abyaye andi mafi menshi. Mana yambwira ngo mwubakiye ubuzima, ubuzima, ubuzima bugeretseho ubuzima. Nubatse ubuzima kandi nubatse urugo rwe. Ibiguca intege ntibizabura, ariko iyaguhamagaye iguha imbaraga za none n'iz'ejo hazaza. Izina ryawe rigiye kumenyekana ku rutuku uyu munsi utekereza ko abantu bakuzi. Mbonye izina ryawe ribaye rinini cyane. Imana irambwira ngo ni izina mpesheje agaciro kuko azatungwa naryo. Ugiye guhamagarwa n'abantu benshi bakomeye, ugiye kwicara n'abantu bakomeye, ugiye guhamagarwa mu nama nkuru, ugiye kujya ugenda mu ndege nk'uko umuntu ajya gutega kwa Steri Nyabugogo. Imana irambwiye ngo iguciriye inzira zo mu birere. Aleluya. Yesu ashimwe. Ndanezerewe kuboneka mu nzu y'Imana. Shimye Imana yararitse mwebwe mwese. Shimye Imana yandinze. Imana nihabwe icubahiro. Ntabwo ari ubwa mbere ngeze hano, ariko kandi si n'ubwa nyuma. Ndashimira umushumba wantekerejeho akantumira mu bavugabutumwa bose bari hano ku isi, agatoranya Nyirapasika. Kuwa gatatu nari hano, nyuma hashize nk'iminsi ibiri mbona arampamagaye arambwira ngo turifuza kandi kugaruka. Nyakubahwa, ikaze mwampaye ndaribifurije kandi mu bwami bwo mu ijuru. Nejejwe no kuba nongeye guhura na Rugaba. Duherutse guhurira ahandi hantu. Imana ishimwe ko iduhagurukije muri iki gihe. Nubwo Satani arwana, ariko waduhamagaye ni umunyamaboko. Rugaba nawe Imana imuha umugisha, kandi nawe kuwa gatatu yari ari hano. Nari namubonye kuri afishe tuzaba turi kumwe, hanyuma biranezeza. Imana ishimwe. Kandi mwese Imana ibahe umugisha. Abambonye bwa mbere nitwa Festine Nyirapasika, ndi umugore ufite umugabo n'abana bane. Umwana wanjye w'imfura turi kumwe, uyu munsi twazanye. Nahaguruka tere haleluya. Yitwa Ihemba Neza Patrick, niwe mfura yanjye. Uriya niwe nabyaye mbura icyo mwambika, ariko ubu murabona ko yambaye neza. Amen. Turi kumwe n'umushoferi waje adutwaye, reka nawe ahaguruke atere haleluya. Mani mu umugisha, nagize umugisha wo gutwarwa n'abakozi b'Imana. Amen. Ndanezerewe rero, naguwe neza mu nzu y'Imana mu gihe gito bampaye. Ntabwo ari gito, ariko dukwiye gucunguza uburyo umwete, kuko nyuma y'ubu mfite izindi gahunda. Munyemerere murambure Bibiliya, dusome ijambo Imana ishize ku mutima. Turarisoma mu butumwa bw'umwami wacu Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana. Ubutumwa bw'umwami wacu Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana.
ibice 14 ku murongo wa mbere nuwo murongo turaza gusoma hanyuma twumve icyo Imana ishaka kuvugana natwe inyuriye muri iri jambo ubutumwa bw'umwami wacu Yesu uko bwanditswe na Yohana ibice 14 ku murongo wa mbere reka dusome mu izina rya Yesu nimuhagarika imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere amen amen twongere dusome aravuze ngo Yesu ni nzira kuri n'ubugingo kimuhagarika imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere amen dusubiremo kimuhagarika imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere amen Yesu ashimwe Yesu ashimwe tugiye kuganira iri jambo rivuze ngo nimuhumure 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 ibiduhangayikisha birahari duturanye nabyo aho dutuye birahatuye ariko nimuhumure iki ni kiganiro Yesu yagiranye n'abigishwa be mu minsi ya nyuma agiye gusubira mu ijuru Yesu ni umugabo mwiza arazirikana yahaye agaciro imvune abigishwa bavunitse mu minsi ya nyuma arabicaza agirana nabi ikiganiro kiryoshe aravuga ngo bigishwa ntimuhagarike imitima mwizere Imana nanjye kandi munyizere maze iminsi nibaza kuri aya magambo ndavuga nti kubera iki Yesu yavuze ngo ntibahagarike imitima kandi bibahagarikisha imitima baturanye nabyo ariko mpita mbona igisubizo sanga uyu Yesu wavuze ngo ntibahagarike imitima ibibahagarikisha imitima nsanga birusha gukomera ndafashijwe sanga uyu Yesu wabwiye abigishwa ngo bigishwa ndabizi ko mutuye mu isi ndabizi ko hari ibyo muhanganye nabyo ariko kandi ibyo muhanganye nabyo ntibikwiye kubahagarikisha imitima kuko mwize yabirusha aravuga ngo ndabizi ko bihora bibiteze ndabizi ko muturanye nabyo ndabizi ko bibaha iminsi ariko kandi ntimuhagarike imitima kuko ibyo byose njyewe mwizeye aleluya mbirusha gukomera abatananiwe mwakomera Yesu amashi Nutumbira Yesu uzabankawe bose bazamenya kubana nawe bare kubugome bitabe tunganira Imana tunganimana ubuda yuwaru isenga koma mashi kanduyu yubana nabayo yubana nabayo yufashi usibe narimwe usibe tusibe narimwe Uyu Yesu abwira bigishwa ngo bigishwe burya ibyakagombye kubahagarikisha imitima nta mbaraga bifite iyo unyizeye ndwana nabyo wicecekeye gahunda ni ukwizera Imana yantumye kandi nanjye mukanyi uyu mugabo witwa Yesu wavuze ngo ntibahagarike imitima ni umugabo ushoboye tatinya urugamba aherutse gukora kana hitwa inayini nejo bundi inayini inayini hari umugore waruherutse guhura n'ikigeragezo ngo apfushe umugabo apfushije umugabo bene wabo baramubwira ati umva madam urabizi ko umuntu utarabya
yabaye umuhungu mu muco wacu w'Isiraheli tugomba kumusenda akagenda akajiwa ibyo tukabigabana umugore ati iryo tegeko ndariza ariko nanjye mfite ingingo indengera batubwiye ingingo ikurengera ni iyihe nta mwana ufite umugore ati ndatwite mu nyitege ndatwite mu nyitege mwebwe muri kureba kubiboneka ariko ndatwite abagiye gusenga ngo indi zavemo abagiye mu bapfumu abahamagaye imana ziwabo umugore nawe ahamagara imana yo mu ijuru arayibwira ngo dore amahirwe ya mbere yaranshitse ariko kandi nzi ko ufite n'amahirwe ya kabiri ndashimira imana ifite andi mahirwe haleluya sukuranyumvise ku birenge byawe niho natabariwe amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye subwo wakwitisha ingoma ukanshirangire neza iwutisha ingoma ku birenge byawe imfubyi zibona ababyeyi ku birenge byawe abakene barambara ku birenge byawe tuhabonera amahoro amarira tuzana ntabwo ariyo dutahana ku birenge byawe abatana niwe bakomera imana amashyi iwutisha ingoma twumve muntu numwe ugwa ku birenge by'Imana twese turahatabarirwa amen uyu mugore abwira Imana ngo ndabizi ko amahirwe ya mbere yo yashitse hari kuracyafite andi mahirwe hano akavuga ati tuzanabigabana umugore akajya gusenga bagiye kumva bumva ngo umugore yabyaye bati mutubarize yabyaye iki abagiye kureba ati madata ubwiza ukuri wabyaye urati nabyaye umuhungu hamwe bati mada uzagira amahirwe umwana ntapfe mugore ati iyo niringi yitegeka urupfu ntabwo urupfu ruyitegeka hanyuma birangira umwana w'uyu mugore apfuye uyu mugore ati katika ndahambiriza ndaritura ndamenagura ndubika ndashwanya gusa akabona kana nta guhumeka ati mana nkoze ibiki reka nguhanurire mfatira uwo muri kumwe mu kigeragezo umunkore mu kiganza umumbwire ngo mu kigeragezo ushobora kwibwira ngo imana nti muri kumwe naho yagiye guhagararaho kiri bukwicire ongera umukora mu kiganza umumbwirire ngo mukore mu kiganza umubwire ngo hirya y'inzuki abera turya ubuki ongera umubwire ngo avoka y'umukene imanuka ihiye uyu mugore umugore bati mana ni wowe twavuganye cyangwa si wowe imana iraceceka reka nongera ngo uhanurire nubwo icecetse ariko iri gukora gukora kwayo aiselai kuraruta kuvuga imana ivuga bike igakora byinshi abantu bavuga byinshi bagakora bike ariko imana yacu ikora byinshi ikavuga bike iri kubwira Mose ngo ibajyanye mu gihugu cy'amata n'ubuki yavuze amata ivuga n'ubuki ntiyigeze ivuga abanaki ntiyigeze ivuga inyanja ntiyigeze ivuga Yeriko ariko nubwo itabivuze yarabikoze haleluya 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 tosheli bayise ni nibyo itavuze izabikora
Hagiye ngo ni umuyobozi wa gahunda muraho neza umuyobozi wa gahunda umutwe wawe amatwi yawe mbese ico gice cyose cyo ijuru imana ikirinze kugira ibibazo amatwi yawe imana irayazibuye uwo mutwe ukurya buri munsi ntabwo uzongera hanyuma imana irambiye ngo aho kuja kubagwa ahubwo imana iteretse umugisha mu biganza byawe haleluya Amarira azashira bana b'Imana mwe Yesu dukorera azatugeza hatambika Amarira azashira Oh Amarira azashira ibibazo bikuweho Yesu dukorera azatugeza hatambika Amarira azashira vuga bike yego yarangiza igakora byinshi yabwiye Mose ngo ni igihugu cy'amata n'ubuhe Mose arazabwira abisiraheli ati mvuganye nayo batuvuze ngo iki Mose ati mureke mbabwire uko ivuze iravuze ngo idukuye muri iki gihugu yego cuburetwa itujyanye mu gihugu cy'amata n'ubuhe umwisiraheli wa mbere abavuze indi mati sasu wa santi vure madonko ndibaza kesko sese tenseripa mo uwananirwa amata ntiyananirwa ubuki undi ati mo abadogiteri babuzanya amata ntawubuzanya ubuki tugende ye ibahisha amahanga ne ibahisha ko farawo afite abakonikoni abitse mu rugo bamuragurira muribuka ko Mose yaje akabwira farawo ngo rekura farawo ati ceceka Mose ati ndiho yantumye farawo ati ngo iki Mose ati ni imana ishobora ni kimenye imenye Mose abafashe inkona terera hasi ihinduka inzoka Mose ati wabibonye farawo ati ndi kubibona Mose arambura ukuboko farawo ati hano hijya mfita abahungu babikora kandi mwana riganye kuko Mose abahanga bavuga ko yize mu ishuri ry'ubukonikoni ubundi imana igukoresha inyuze mu byo wize yego imana ikoresha umuntu inyuze mu byo yize impamvu yahamagaye Aburahamu ikamubwira ngo so kuba ari nyenyeri ramubwira ngo n'urubyaro rwe niko ruzanga abahanga bavuga ko Aburahamu yari yarize geography ivuze neza ra yego sikonsigenze igifaransa sigire naravuga nti vure madonko ndibaza noneho farawo ngo yagiraga abakonikoni yari yarabitse mu gikari umwe yitwaga yani undi yitwaga yambure cyo cyiza cyo kwiga bibiliya muraza ni turu muraho ariko muraho neza muraho hanyuma bayani baraza babwira farao bati ari kukubesha ngo iki farao ati murebera ngo ahinduye inkoni inzoka bayani bati natwe biturabizi cokora uyu munsi mu ishuri ya nabaguwa mbere tugakurikiraho bayani batireka natwe tukwereke batereye hasi inkoni na Mose ayitereye hasi hanyuma ngo zose zihinduka inzoka Mose atikatika ndashwanyaguza ndamenagura ndubika akabona byose bibaye inzoka reka nkubwire nubwo byose ubona bisa ibyavuzwe n'Imana ni original umva igitangaza inzoka ya Mose ngo yarahagurutse irangije irema
irangije irongera irunama itoragura zazindi imaze kuzitoragura izibika munda ngiye guhanura ubuhanuzi bukomeye. Hanyuma iyo Farawo agira ubwenge yari guhita yaka Mose inkoni, ariko Farawo ntiyabishobora kuko iyi inkoni yatanzwe n'Imana. Impamvu y'iyi inkoni ni ukugira ngo imire iz'abakonikoni tuzigendane mu kiganza, inkoni yacu yazimize izifite mu nda. Ni nayo mpamvu tutazapfa kuko tubafiteho ububasha, ariko bo nta bubasha badufiteho. Ndafashijwe. Niyo mpamvu umuroza avuga ngo ntuzabyara agatungurwa no guhurira nawe mwagiye gukingiza. Muranyumvise? Inkoni ya Mose yagendanye kuko inzoka ya Mose yatoraguye utuyoka tw'abakonikoni, Mose arambura ukuboko ahita yifata ihinduka inkoni. Za nzoka zikiri mu nda y'inkoni cyangwa si mu nda y'inzoka. Muranyumvise? Muranyumvise? Kela entreisinance nicyo cyatumye barageze ku nyanja, Imana ikabwira Mose ngo horambura inkoni gusa kuko inkoni irimo ububasha igendana imbaraga z'abakonikoni, iba yazitesheje hagati. Iminota iragiye noneho rata ntabwo nari kwira. Noneho uyu mugore aracaha ati kwa Jina geko nabona kana ntakuzuka, ati ntakundi nubwo ntari impari ashobora kuba yaratinze kuvuga iyi nkuru, ariko biratinda barayimenya. Baraza bati mada ibyo twumvise nibyo? Undi ati nibyo. Sohora ko gatumbi rero tugende, twamaze kugura n'imva, twamaze kugura, uje gushingura akaza azanye n'umukarani. Karani tugiye gushingura kakana ka wa mugore kandi turahita tumusenda tugabane ibye. Karani urumva rero ngwino tugende mwana urikorera igitanda. Abaje gutabara bakaza batasanywe no gutabara, ahubwo bishimiye no kugabana. Bageze bati gira vuba idukereza mudama, ati mureke ngasiga amavuta. Bandi bati ntiturategereza isiga ry'amavuta, muhe musohoye ibintu tube turagabana, n'ubundi kariya kana ntigateze kuzuka. Byarangiye na se yarapfuye, muzi ko se yapfuye ubu twaramushinguye, kariya kana rero nako gakurikiye se, muhe musohoye ibitanda tube turagabana. Igihe bari kugabagabana umukuru w'umuryango ati buretse batagira ngo twashinyaguriye umurambo, buri wese ibyo amaze kugabana ababyegetse, tubanze twikize uyu murambo twihute tujire usororo, noneho turagaruka buri wese ari gushikira ibyo yagabanye. Iyi nkuru ngo Yesu ayimenya atarahari. Tega amatwi unyumve, ahantu Yesu yari ari kugera inayini rwari urugendo rw'iminsi irindwi, ariko kubera ko ashoboye byose yahagenze umunsi nijoro ahura n'abikoreye ikiriba. Ahagenda umunsi nijoro. Urumva ukuntu ibiduhagarikisha umutima abirusha gukomera? Yego. Ati nimuture bati turi kwihuta tugira usororo, umva icyo nkundira Yesu ahura nabo batarashingura. Kumutanyumvise baratwikorera ariko ntabwo badushingura, ahura nabo batari bagira gute? Ahagarara hagati bataragera irusororo, ntabwo gutabara irusororo, hagati yaho utuye no kugera irusororo Yesu arahahagaze. Haguruka utere haleluya. Haragati ni muturi. Yego. Bati aka kana byarangiye na se byararangiye. Yesu ati se yapfuye ntarahagera. Aka ko kapfuye nabimenye. Bati Yesu widukereze. Yesu atabahuye nanjye aho gushingura barashima. Ubuse muranyumvise? Yego. Abahuye na Yesu aho gushingura barashima. Bati reka tugusobanura, ati njyewe nta muntu nsobanurira.
ibyanyu mbizi mwese mutaravuga hahita avuga ati muhungu batamenye ko ari n'agahungu tutabivuze ndagutegetse byuka bati reka turebe Yesu waramuha Yesu ngo afata ukuboko ka kana ngo amusubiza nyina ngiye kuguhanurira ubuhanuzi bukomeye humura ibyawe Yesu azaho biherereye ndafashijwe ndafashijwe wari mu biti nijoro kubw'ibyaha byanjye byaragushe njaguye pe n'urubanza rwanjye ubona ko nibagiwe Yesu zanyibutse byabyuya byawe wabize kubwanjye intumwa intumwa zagusizeyo zarakuzinu natwe ntabwo twashobora kubigereranya reka nsabe abakameramani babe bakuyeho kamera gatoya gusa ndashaka guhanurira rugaba nizere ko mwabikuyeho Imana irambwiye ngo nkubwire ngo yomoye umutima wawe ihereye muri nyina w'igikomeri umuntu ashobora kugendana n'igikomere atashobora kubwira abantu atajya kwa dogiteri ngo abwire dogiteri ngo ndababara ari kwizikomora iza n'ibyomoro biruta ibikomere umuntu abafite irambwiye ngo irakomoye mbonye marayika azanya amafi arangije araguhereza agufata ukuboko arakubwira ngo ngwino nkwereke naho uzayororera mbonye akujanya ahantu heza arakubwira ngo ngahororera orora orora ko nambona ya mafi abyaye andi mafi menshi mani yambwira ngo mwubakiye ubuzima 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 bugeretseho ubuzima nubatse ubuzima kandi nubatse urugo rwe ibiguca intege ntibizabura ariko iyaguhamagaye iguhaye imbaraga za none nizejo hazaza izina ryawe rigiye kumenyekana ku rutuku uyu munsi utekereza ko abantu bakuzi mbonye izina ryawe ribaye rinini cyane Imana irambwira ngo ni izina mpesheje agaciro kuko azatungwa naryo ugiye guhamagarwa n'abantu benshi bakomeye ugiye kwicara n'abantu bakomeye ugiye guhamagarwa mu nama nkuru ugiye kujya ugenda mu ndege nk'uko umuntu ajya gutega kwa steri nyabugogo Imana irambwiye ngo iguciriye inzira zo mu birere niba hari ikintu gihwereza karande niba hari ikintu cyica karande gasinzira niyo wicaye muri Rwanda ya ya nayicayemo ngayo navuga nti wabazimu webi wacu ndakwihanije n'undi munsi bagiye hejuru ntimuzongere kwegura umutwe uyu munsi ngendeye mu ndege inshuro cumi n'izi kagasura dufite ni Yesu ibi byishimo dufite ni Yesu batwibaza ariko barahebye hahirwa uwacaniwe n'Imana awe mucuranzi nawe ko twatewe mu rugo rw'Imana tuzashishira mu bikariza akagasura kagasura dufite ibi byishimo dufite ni twibaza ariko barahetse hahirwa uwacaniwe n'Imana murekera
va kuri telefone nkubwire abahanwe stroke bari bari mu mwuka Imana irambiye ngo wari umugambi w'abadayimoni ntabwo wari kuzarama ariko kubera ko wahisemo neza uzarama kandi si nawe wenyine wari kuzabupfuye ukenyutse uwo mwuka mu muryango wanyu bamu Imana irambiye ngo wowe ntuzagukurikirana maze kandi mbonye umuntu aguhereje kontaki Imana irambwira ngo muhaye kuzajya yitwara mbonye kategori nyinshi zigerekeranye hajya bibaga byinshi nabyo yego bibaga byinshi mbonye ari nkabine rwose bikurikiranye numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo yatangiye uziko ariho kamwe di mbonyishizeho bine teshwa ifa izone kandi niwitwara neza mbonye hari company guhamagaye muri Amerika mbona uri gutwara ikimodoka cya rukururane hajya namwe niko mucitara ngiye kubona mbona canditse ngo transit gutu numva ijwi rirambiye ngo uwo ndashaka kumuhesha agaciro mu muryango wabo niwe bazaje bamagara ngo boss uzi ko amasaha yagiye we noneho rero naringeze ku ijambo rivuze ngo ibyawe Yesu azaho biherereye afata umwana muhereza nyina abari basize bagabanye banyuze mu maguru ya Yesu bati wa mutipe ni umuhatari bari basize abanyantege nke babyicayeho bati mubihambure vuba abandi bati bigenze gute ati duhuye n'umugabo turusha amaboko abari basigaye ku bintu bati ntimutubwire ko ari mwene Mariya abandi bati ni uwo mwamumenye ni uvuguruza imigambi ni uha agaciro abantu bakambuye ni urema ibitariho bikabaho ni utege ku rupfu kuko rufite mu kiganza uwo niwo wavuze ngo ntimuhagarike imitima aherutse gukora ikindi kintu I Babuloni who tried to die uwitwa Nebukadinezar ngo yabwiye ba Saduraka Meshake na Bedenego arababwira ngo ndashaka ko namwe muramya ibigirwama igishushanyo nabajije ba Saduraka baramubwira ngo twebwe twamaze kwizera iruta ibishushanyo twamaze kwizera ishobora Nebukadinezar ati ntabwo mwakora nk'ibyo abandi bakoze baramubwira ati twe twamaze kumenya ko ijuru atari ivangamutungo n'umuntu ku gitici ntabwo turakora ibyo abandi bakoze guteze Nebukadinezari ngo agira umujinya avuga ngo ubwo ni iyihe mana yabasha kubanga baramubwira bati reka tukubwire iyo twizeye dufitanye nayo amakuru uyu munsi nubwo itadukiza yigeze idukiza uyu munsi ishobora guceceka ariko yigeze ivugana Yesu yari akiri mu ijuru ataraza kuducungura ngo yumva ba Saduraka bavuze Imana neza niba hari umuntu Imana ikunda nuyivuze neza mu bibazo uzi kutanyumvise iyo uvuze Imana neza mu bibazo ihaguruka no mu gihe kitari cyo guhaguruka haleluya Yesu abwira se abwira Imana ngo ndagiye bari abagabo bakuvuze neza nubwo igihe cyanjye cyo kuja gucungura kitara ariko mbaye ngiye iyo kiranuka uhagurutse Imana ikaza no mu gihe kitari cyari kitari cyo kuza Yesu araza basadura akababwira Nebukadinezar bati mutubohe vuba Nebukadinezar ati mubanze umva we mwenyegeze itanura karindwi ubundi wenda nibabona muri rugurumana baragira ubwoba iyo abandi bari kwenyegeza itanura Yesu atambuka iruhande rwa ba Saduraka arabapepera ati muhumure mbatanzemo niba hari ikintu kidukomeza
tureba ibyo abisi batareba twumva ibyo batumva baratuvuma tukumva ijwi rituvumura ha baraturoga tukumva ijwi ritubwira ngo ubwo burozi bubaye mayoneze burije dutahe noneho nibyo noneho ariko gutinda mu bitaro tuzatinda mu rusengero hoshe noneho basaduraka bati mutubohe vuba ariko Yesu abageze mu muriro abwira umuriro ati twumvikane umuriro guti boss tuguteza amatwi uyu mugabo witwa Yesu iyo agiye gutabara umukiranutsi ibyaremwe byose abitiza amatwi muranyumvise Yesu abwira umuriro ati mugomba kwitegura hano haje abashitsi kandi barasenze ntabwo basenga ngo bagire no gutwikwa n'umuriro umuriro guti turabyumvise boss ahubwo tubwira uko turifata Yesu ati mukwiye kugira discipline muremera nge ndabadirija muriro guti nta kibazo ridirija mwiza hanyuma Nebukadinezari bavuga ngo mushakira abasore bafite imbaraga banjugunyira ba Saduraka hanyuma babara rimwe kabiri gatatu ngo bajugunye mu muriro Yesu ahita dirija umuriro ahubwo ati usimbuka ba Saduraka ufata ababajugunye kabiri umuriro ucingoyi siziritse amaboko ariko wirinda gukora ku maboko yakoreye Imana ndafashijwe ngo yizigomba gucika ariko amaboko yakoreye Imana ntabwo agira icyo atwarwa n'umuriro muvuge ngo amen Nebukadinezari ngo ategereza abo yatumye abona ntibaje ati babandi natumye bari he abandi bati nibo bahiye mbere Nebukadinezari ati ko ndi kumva gitari mu muriro ko ndi kumva na senti naho Yesu yagezemo aba byose Yesu ni byose mufite ntacyo wabasha gukena haleluya haleluya nami wanjye Yesu uri ngabingingira mbose imbere n'inyuma singikangwa na satani mbose imbere n'inyuma singikangwa na satani umva satani kuko ari umwanzi ateza ibibazo byinshi ubupfubyi no kwigunga ubukene ndetse n'indwara gupfusha no kwiganyira abahanzi bahagurutse kurwanya ari ku ijambo ryawe rigakomeza umutima Nimuntera umujinya nzagaruka Ari kwijambo rya Rikankomeza umutima Mami wanjye Yesu uri ngabingingira Ngo Nebukadinezari yumva za senti yumva kita ngo agira amatsiko niko umuriro wabaye senti ryari bati itegereze ne hajya twajugunye banga abandi bati ni batatu ati reka ndi kubonamo bane kandi wa kane we ntasanzwe ishusho ye irasa ni uyu mwana aravuze ati basadura bati president mwanyemera mukaza basadura ka bati asigaye korase Yari yarabitubwiye Yari yarabitubwiye Oh yari yarabitubwiye Yari yarabitubwiye Ye nukubera imana nukubera Oh ndabara amashuri nukubera kandi ndabara imiryango nukubera imana Urije Ngareka tugasoza tukazagarukara Noneho Nebukadinezari ati mwambabarira mukaza ko tubategereje dufite amatsiko yo kubakoraho ngo twumve uko bimeze dufite amatsiko basaduraka bati hari ikora simwe yari sigaye iby'Imana ikora biradutangaza ntanuwa bimenye uko biri ari kwicunzi no
arambabarira kandi nuwo muri kumwe namaze kumumenya ubundi abahanga bavuga ko mu bantu beretswe ko Yesu azaza Nebukadinezari arimo namaze kumumenya mumumpenda hendere nawe musohokane Yesu abwira abasaduraka ati mugende nge ndasigara bati databuja kubera ikusigaye arabwira ati uyu munsi ni mwebwe ndokoye ejo ntegereje barugaba ngo nabo nzabarokore uyu munsi ni mwebwe ndokoye ariko n'abavestine bari inyuma kugira ngo mbarokore uyu muri akira ubuhanuzi buvuza ngo Imana iracyakora yatubwiye ngo ni Imana ishoboye byose niba yarazimije umuriro basaduraka bakawubyiniramo ibyawe izabinanirwa uwo niwe wavuze ngo ntimuhagarike imitima aherutse gukora ikindi Daniyeli bamujugunye mu rwobo arangije ngo amutangamo abwira intare ati ndabizi ko mumaze karindwi intare ziti urabizi ko tushonje Yesu ati mwongere mufate ibihe ziti kubera iki Yesu ati mugiye kubona umushitsi kandi yarasenze intare ziti ntitwagusuzugura ari wo muyobozi wacu kuko ni wowe ntare yo mu muryango wa Yuda iya mbere iti nshingiye ko ari itegeko riturutse mu kanwa kawe mbaye matera ya kabiri iti nanjye ndabakuvurori ya gatatu iti nanjye ndaba umusego iya kane iti nanjye ndacunga umutekano ntabwo yaba yaravuzweho nawe ngo ararahangayitse Daniyeli ngo niba hari ibitotsi yigeze asinzira akagubwa neza ni igihe yari mu rwobo rw'intare uwo wasinzirije Daniyeli akamucungira umutekano niwe uvuze ngo ntimuhagarike imitima mwizere Imana nawe muyizere nashyire neza ijambo ry'Imana haguruke dusenge haguruka dusenge haguruka dusenge ibiduhagarikisha umutima tubana nabyo muri karitsiye birahari aho ukorera birahari ibigutega ngo nturabona akazi birahari ariko akira ubuntu uzivuze ngo ntuhagarike kora mugenzi wo mu kiganza umubwire ngo ntihongere guhagarika umutima mana yacu ise umwami wacu Yesu Kristo Imana ihumuriza abasenga Imana irwana urugamba haleluya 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 ubwo duhumurije turahumuye twabonaga ibiduhangayikishe turi kurebana nabyo tukagira ngo hari ico byadutwara ariko utumeneye ibanga uratubwiye ngo ntiduhagarike imitima turakomeye kuko dukomejwe nawe aba bagabo barakomeye aba basore barakomeye abagore barakomeye urubyiruko rurakomeye kuko watwiringiye watwiringiye ngo arusha amaboko ibiduhagarikisha umutima turaryamye turasinziriye kuko twiseguye Kristo tugukomeye mu mashi uri intwari uri imfura mu bazutse uri igihangange urari imfubyi zigakura wita ku bapfakazi ni wowe wamara imitima ikomeretse ntituzakuvaho niwakira amashi kandi niwakira impundu Imana irambwiye ngo buri wese niyumve Imana iremye ibitari biriho kugira ngo bibeho bimenyekanye ko twasenze kuko buri wese agiye kuvana ahura n'igitangaza ni Imana yishuye amadeni ni Imana itanze amahoro mu ngo ni Imana ihaye abagabo mu agaciro mu ngo ni Imana ihaye abana bacu ubwenge abana bose baje gusenga Imana irambwiye ngo igihembwe cya gatatu kizababera cyiza haleluya ni Imana itanze amashuri ku bantu badepoje ni Imana itanze amaviza haleluya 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 ni Imana yubatse itorero ngo rikomere mbonye urusengero rwiza cyane bona abanyamahanga bari kuza kurureba Imana itanze imbaraga itanze abaterankunga kandi iravuze ngo ibakuyeho igitutsi umuntu wese wateranye warindiriye mu nzu y'Imana ngo atahanye kado ifatika
mutahane kado zifatika. Hallelujah, hallelujah. Imana irambiye ngo buri wese icyari gusaba cyari kiremereye kuruta ibindi, Imana iragikoze. Nubundi twongeye kugukomera amashi, urakabyarura gaheka, tituzakuvaho none niteka byose. Amen. Amen. Tumukomera amashi menshi. Ungo simbere ninyuma sigikamba masata. Ungo simbere ninyuma sigikamba masata. Ungo simbere ninyuma sigikamba masata. Ungo simbere ninyuma sigikamba masata.